Reka nongere mbe kaze, inshuti mukomeje gukurikira channel yacu Love Story Official. Uyu munsi reka tuganire, tuganire kuri iyi nkuru rwose idasanzwe, aho umukobwa na se bahuriye muri lodge. Ese byaje kugenda gute? Shaka agatebe wegere rwose, nimba udafite na bundles sigure, kuko iyi nkuru ntabwo isanzwe. Byagenze gute? Uyu mukobwa wo muri Kenya, Nairobi, yagiye kwinezeza n'umugabo ariko agisohoka ari mu marembo yaje kubona rwose papa we umubyara nawe ari kwinjira muri iyo lodge, yinjira n'undi mugore. Bakubitanye amaso, umukobwa areba hasi na se areba hasi. Ese koko birakwiye ko wowe umubyeyi uta urugo rwawe ukajya guhura n'indaya muri lodge, ufite umugore wawe wakoye wikundira? Kweri isi yararangiye. Byaje kugenda gute rero? Uyu mukobwa biravugwa ko yari amaze muri iyo lodge iminsi 2 yinezeza n'undi mugabo, ariko icyaje kumutangaza cyatangaje n'abandi bantu. Umukobwa akibona se nawe ari kwinjira, yaje kuvuza induru n'abakozi b'aho ngaho baza kureba ikibaye. Bakihagera basanze umukobwa ari kurira avuza induru, avuga ko abonye ise umubyara yinjira muri lodge, n'umukobwa nawe yari gusohokamo. Ikikwereka yuko muri iyi minsi isi iri ku musozo. Umukobwa arasiga iwabo, akajya kurara n'abagabo muri lodge. Kwifata byarananiranye. Iyi nkuru rero ikimara kugera hanze, abantu bose byarabatangaje, kugeza n'aho bigera mu muryango, umugore, mama w'uwo mukobwa nawe aza kubimenya, dore ko umugabo we byahise birangira atinjiyemo kuko umukobwa yahise atangira kuvuza induru, birangira nyine kwinezeza k'umugabo bidashobotse. Ese mu by'ukuri ni igiki kibura mu muryango kugira ngo umwe abe yaca undi inyuma? Tubwire muri comment, ese ari wowe bibayeho? Bikubayeho ugafatwa uri kwinjira muri lodge, wabyifatamo gute? Ese wakomeza ukinjira, wasubira inyuma wiruka, wabigenza gute? Mu by'ukuri ni uko ari uyu nguyu wafashwe gusa, ariko muri iki gihe bireze, aho usanga rwose lodge zuzuyemo abasaza n'abana, abakecuru bakuze n'abasore, baba bataye ingo zabo bakajya kwinezeza n'abana batoya. Inshuti yanjye, muri iki gihe ntabwo ibintu byoroshye. Nkugiriye inama, wakwitwararika kuko ntabwo uzi aho byerekera. Isaha n'isaha, Isaha n'isaha nawe wafatwa. Mbibutsa gukanda subscribe rwose kugira ngo tujye dukomeza kubana. Nimba kandi utarakanda subscribe, ndakwinginze, nta kiguzi bigusaba, ni ugukanda, ugakanda no ku nzogera kugira ngo ujye ubona videwo tugenda dushyiraho buri munsi. Njye mukomeza kubana ni Birasa Official. Duhure muri videwo ikurikira. Ciao ciao.